kuri iri tsinda nakumva mu yo tumaje kuvuga n'iry'urupfu kuri nge. Abahorandi umugabo umaje gukora prediction y'ibyisi bitatu byose uko yabikoze byarabaye. Yakoze prediction ko igikombe cy'isi cy'umwaka kizatwarwa n'Abahorandi. Ngewe ntago ndi kumwe nawe kuko Abahorandi nibo bantu bantenguha. Abahorandi ba 2010 batagitwaye biba bigoranye. Bafite equipe nziza, ntago bafite Robben na Van Persie, ariko byibura bafite agakipe kari sude. Nujya kwa Virgil van Dijk na mugenzi we muri Tottenham, uyu muhungu ni Van der Ven, ugashyiraho Julian Timber, ugashyiraho na Dumfries, ugashyiraho uyu muhungu wavuye muri Leverkusen waje muri Liverpool ni Inde Frimpong. Ekipe ikarifiwe na rutahizamu Victor Yokresh ni ekipe yagaruye umumurizo wa sezo yakinaga rutahizamu Alexander Isaac. Ni ekipe igiye ifite lezerema impande n'impande. Ba Brian Johnson niba ntibeshye ifite uno muhungu wo muri Manchester wagiye muri Newcastle, Eranga. Na ekipe ifite umuhungu ukina muri iyi minsi akinaga gatandatu muri ikipe ya Aston Villa bavuye muri Manchester, Lindelof. Ni ekipe nayo igiye ifite abakinnyi badakanganye. Muri 16 izazamo ntabwo twituma igikombe, ariko iri tsinda ni ikipe izatangamo akazi kurusha izindi. Ubwo ikipe y'igihugu ya Sweden imaze kwitabira igikombe cy'isi inshuro 13. Kure yageze ni muri 58 ikina umukino wa nyuma. Pere w'umwana muto rwose, match yarangiye ari 5-2. Yabonye igitego afite imyaka 17. Iyo record n'ubu munsi racyahari. Icyo gitego yagitsinze Sweden n'irushanwa bari banakiriye muri 58. Ubuyapani nabwo babukomojeho. Abayapani bamaze kwitabira igikombe cy'isi inshuro 8. Muri izo nshuro 8 enye nibura babashije kurenga amatsinda bagira muri round of 16. Nabwo ngira ngo urabaha amahirwe yo kuba bayarenga. Bari kumwe kandi n'ikipe ya hano muri Afrika. Tunisia yitabira igikombe cy'isi inshuro ya mbere ni muri 78 muri Argentine. Ni inshuro zimaze kuba 7 zose baviremo mu matsinda. Ikipe yacu hano muri Afrika, Abarabu muri Afrika igice cya ruguru, Tunisia yitabiriye mondial inshuro 7 zose iviramo mu matsinda. Uyu munsi baragiye nanone. Urabitega hiki abanyatunisia kuri iri tsinda bari muri Sweden, Ubuholandi n'Abayapani? Tunisia of course itsinda irimo ntabwo ifite imbaraga zatsinda ekipe ya Sweden, ifite imbaraga zatsinda ikipe y'Abaholandi, nta nubwo ifite imbaraga zatsinda Abayapani, tudiretse kubeshyanya. Umukinnyi ifite ukomeye ni uyu muhungu wo muri Baniri bamwita handball. Niwe mwana bajyanye, niwe mukinnyi navuga ukomeye ukina ku rwego rw'elite, kuko niyatsinze Ubufaransa umwaka ushize. Yari ekipe yari ikuriwe na Rubini Kazani wa Saint-Etienne na sinibuka indi kipe yakiniraga mu Bufaransa. Wabonaga ko ari ekipe nziza iri sude. Mu by'ukuri nge mbona ko Tunisia iri tsinda izaherekeza ari iya nyuma n'ubundi. ubwo ngubwo amatsinda atatu twari tunyuzeho: itsinda D, itsinda C, itsinda E n'itsinda F. Ubwo nayo reka tube tugize gutya tuyashyireho akadomo. Tuyashyiriho akadomo ahangaha rwose. Yari amatsinda aryoshye, harimo ama ekipe, hari abarimo competition ziteye ubwoba, harimo ama ekipe ya hano iwacu muri Afrika. Tunayifuriza amahirwe masa yo kuba yagira ibidasanzwe ageraho. Ubwo mondiale
no gukomeza kugenda tuyigana hano kuri The Fly TV Show. Gadi, tube tugushimiye kuri kino kiganiro cy'uyu munsi. Asante sana bro, murakoze cyane. Ni The Fly TV Show, mukore sabu mwitabire ine episode ya 2 kuri Mondial.